n'ingoma naho performance imvuri ise ni show wabonye gute ah no bwa mbere na performing inyamata ariko ni show ya no Rwanda bazene twabaye benshi abazene yomvuze abazene abari abantu abazene nago nago bikiri muri amfugo yo kugerera nyanga abantu ngo bari mu myaka runaka abazene kuri njewe na abantu barya show yaba basaza yaba bacyacuru ewan inkumi abasore ewan abazene babaye benshi ni ibintu byiza byari byiza cyane pao ushaka hagaragaye imvura uyu munsi nyamata twavuga ko hari ibintu byinshi yangirije muri stage yawe wabagezemo imbogamizi z'imvura yigeze kubangamira kuko wari witeze ukuntu uri kuri stage icya kabiri urimo uraperforminga wafashe rinete zawe uziterera mu bafana agaciro kazira rinete wahebye ukaziterera ku bafana bawe kangana gute ah yo tugiye kuvuga ku gaciro icyo gihe ubushatse gutera abandi bantu imitima mibi ubutumye abantu bifuza cyangwa ugatuma abantu bazana umururumba uragira gutaba sankuremo amaso oya by'agaciro ka rinete ko nago twabitindaho abanzi level ndiho bahita bagereranya imvura nta kintu yambangamiyeho njye mvuka mu muryango w'abantu munani nijya bucura mu rugo njye kuri time yanjye nago imvura yigeze igwa yagwiriye abandi bakari wari abagwiriye ariko njyewe wapi njye ndasenge inyuma ndeba kwitagarutse abakunzi bawe ba Bugesera ubonye bitwaye gute by'umwihariko kinyatura pubu bakoresheje isura ikintu cya mbere buriya mbasaba no gushimira imana kinyatura pubu imaze gufata indi ntera abakunzi banjye bano mu Bugesera babanyeretse ko kinyatura pubu bafite ku mutima no ku mugongo album sinzi niba mutari kuyibona mwaba muri gukoresha amamega yanyu nabi muyarebesha ubutsi pornography amamega yanyu mureka kuyarebesha amapornography dushijuke dufunguke mu mutwe album ubu tuvugane yatangiye gusohoka album iri hanze kuri za Spotify iri kugurwa amamega mureka kuyakoresha mu bintu by'amafuti muyareberamo amapornography nyamata paroporo n'ahandi wagiye unyura nyamata uyibonye gute nyamata nari nsanzwe mbizi ko iri riti cyane ariko nyine biciwe n'imvura mwabibonye imvura yatubereye imbogamizi ariko ndashimira abantu b'inyamata cyane n'abantu bitanga cyane kandi muri kubona ko show ikomeje ntacya buzima ari gucuranga kurapurasiyo yawe na MC Pato mu bitaramo bigiye bitandukanye ubona ari iki byazamuye kuri performance ya Kennysol kuri stage kiriya ni igitekerezo cyanjye MC Pato nawe ni umuntu wanjye byaramfashije rero kubera ko njyewe hari uburyo nshobora gutana nyine nkajya ku ruhande ariko nkaba mfite umuntu uri kumayipinga njyewe rero nkenera umuntu umayipinga cyane kurusha uko nakenera ababyinnyi benshi cyane nkenera umuntu umfasha nyine mu miririmbire ntabwo ari ukumfasha kuko ntagahogoza mwarabyumvise ariko nibura iyo ari umuntu uri kumotiva inyuma biramfasha cyane kabisa nta kindi kintu mbishe ni ugutanga ibyishimo njyewe bihora ari ibyishimo nk'uko mpora mbivuga bihora ari ibyishimo iyo ndi kubona abantu banjye kandi ni iby'agaciro nyine ko tunegira n'amahirwe yo kubegera tukabasha kumenya icyo batekereza buriya uteye indirimbo ya mbere ugatera iya kabiri ugatera iya gatatu ukabona abantu barayikirije bituma nibura wasubira muri studio wumva ufite confidence natwe dukenera akamotivasiyo kugeza kuri intore dushoboye ya Bugesera egisperiyanse imeze gute kuri kariyeri yabyo mwe kuzenguruka igihugu njyewe ni egisperiyanse kuko nari nsanzwe mpafominga muri show nini nubwo navuga ngo ni nini cyane kungana kurusha gutya ariko nyine ni egisperiyanse njyewe menyereye ariko njyewe ibintu byose bituma nongera kwacivinga ibintu bishyashya bihora ari bishyashya kuri njyewe agahora ari na egisperiyanse nshyashya kuri njyewe ni egisperiyanse iri kudutinyura nk'abahanzi no kumenya niba ibikorwa byacu koko byarageze ku bantu bacu nk'uko duhora tubyifuza murakoze cyane kabisa basaza rimiraga mu rugo first of all wiyakiriye gute kuri rimira mu rugo ni performance wabonye gute yari nziza nuko tutabashije gukoresha igihe twarepeteyeho cyangwa ibyo twari twateguye byabaye ngombwa ko ibintu byose tubikatamo kubera ikirere amasaha ariko nta kibazo Bwiza first of all congratulations warembye neza cyane stage yariteguye neza ntagashya nabonye k'imiriro ariko reka njye kuri iki kintu warembye indirimbo mu mutashye ya Jay Polly ndetse na Dream Boys
igitekerezo cyo kuririmba indirimbo cyaturutse guki ese ni uguha gaciro Jay Polly witaye wena nabivuga mu buryo bubiri first of all harimo no koma gaciro uko abafite ibyo yasize akoze kandi bigomba guhoraho abantu babyibuka ikindi nuko ari ndimbo nari maze iminsi nkunda muri ino minsi nagiye muri practice nyikora na sample numva byavamo deciding akuzayikoraho cyane ko n'abantu bakunze bakikumbuye kumva ibintu bye kenshi cyane nk'umuntu w'umulegend uririmba indirimbo yitwa Dumi ivumbi ryatumutse mu cyondo cyo gihinduka ivumbi kari agaciro aka umbwiye mbere ya mu mutashye wavuze ku bahungu bo mu karumuna ngo beza cyane Bwiza imvura yaguye hari cyo yindiye kuri performance yawe yego hari bya yindiye kuri performance yacu twese kuko iminota yagiye igabanuka pause twagiye dukora iminota 15 kandi twatwaye pesi igihe kingana n'iminota 30 I think murakoze cyane ko hashobora kuza kuba impanuka zitunguranye dufata umwanzuro wo kudaperforming. Bruce Melody bwa mbere na mbere uje guperformingira mu Bugesera cyangwa se muri Nyamata ni nabwo ibi byose bibaye. Ibintu nta kindi kintu bibonamo. Oya ntacyo nta cyadanje nge ndi umwemeramana. Kandi aba bantu ndabakunda ntago nabahitamo mu bandi bose ngabari bone gupa nta performingira. Muradi ndubasigayemo. Ondi basigayemo kandi tuzagaruka turanabakunda sana kandi murabizi ko mu Rwanda cyambere ari imibereho myiza no kugira ubuzima mbere y'ibindi ntago twajya mu kwidagadura kugera ubwo dushyira ubuzima bw'abantu mu kaga ntekereza ko ari ikintu cyiza dukoze aho kugira ngo mukanya tube turi kumva speaker zagwiriye abafana n'agahinda gakabije ndirimo cyangwa muri iyi minsi kwishyira yahaye abanyabugesera bayikeneye kuyumva aho zabibaza kucita ndirimbye foto byagenze bitewe ndirimbo wahise mu muzi kandi ntaririmbye ndagenda basuhuza mbaririmbira bice byari bihari kuko urumva ntibigenze uko nari nabiteguye ariko ndabizeza ko tuzagaruka kandi ibintu bizagenda neza urasa n'umuntu ubabajwe n'icyo kintu ubu none se ko ntari umuvubyi atari njyugusha imvura ibintu bimbayeho na akaga kandi ubwo niko byagenze ariko nyine umutekano ni wo wa mbere urakoze cyane murakoze bya hatari mbemera fond ariko sura wanzo bidahanda ikoga ndakutunda ndabisi ikoga Me mon amour tu es belle comme rayon de soleil et quand je te vois pas rien qu'en toi tu causes ou beaucoup